Ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News, ndagusuje kandi ngo waye ikaze muri amakuru. Mbonayo kandi n'umwanya wo kwibutsa ko iyi ari yo soko y'amakuru yizekana agezweho hano mu Rwanda. Mu karere ka Bugesera habereyemo ahantu ateye isoni cyane, hahamuye abantu benshi bagiye batandukanye, aho umusore akubise ubuhiri ababyeyi bamwibarutse abonye badapfuye, abakubita umuhini arabanogonora, ndetse ibi biza guhamura abagiye batandukanye. Icyo yabahoye n'icyo ubuyobozi butangaza hamwe n'ibyo abaturage baba batangaje bikaye ku makuru twaguteguriye uyu munsi. Kumana natwe kugeza amakuru arangiye, ndetse nudutere inkunga aho wareba munsi y'ano makuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabonu ukakanda, haza n'akazugiro ukakanda maze ukabimeje kuzarurana natwe by'iteka ryose. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'umuzingo iby'aya mahano yumvikanye mu karere ka Bugesera. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twera ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ya Kigali News ikomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Mu karere ka Bugesera hongeye kubera amahano ateye isoni cyane, inkuru y'incamugongo aho umusore w'imyaka 19 akoze ishyano maze akivugana ababyeyi, bikaza kubabaza abagiye batandukanye, ndetse abandi bakaza kuvumira ku gahera uyu mwana waba waje kuba yakora amahano cyangwa se waba waje kwiyambura isura ya kimuntu maze akiyambika iya kinyamaswa. Ibi bikaba byatumye benshi bashaka no kuba bamufata ngo we bamwica, ariko inzego z'ubuyobozi ziza kuba zahagoboka. Uyu akaba ari Nkundimana Jerome w'imyaka 19 y'amavuko wo mu murenge wa Musenyi mu karere ka Bugesera, aho kuri ubu barimo gukekwaho kwica umukecuru n'umusaza abatemaguye kandi abasanze mu rugo rwabo. Ibintu benshi bavuze yuko uyu musore yiyambuye isura ya kimuntu maze akiyambika kinyamaswa agatemagura ababyeyi cyangwa se agatemagura abasaza n'abakecuru. Ibintu byabaje abagiye batandukanye. Uyu musaza kandi ngo akaba yari yarabanje kuba yakomeretswa ku buryo bukomeye cyane n'uyu musore. Ibingibi bikaba byari byabaye imbere yaho gatoya, ariko uyu musaza agahita yihutanwa kwa muganga cyangwa se ku bitaro bya Nyamata. Gusa akigera akaba yahise ashiramo umwuka, ndetse kuri ubu amakuru y'uyu rupfu akaba yaje kumenyekana kuri uyu wa kane tariki 16 Gicurasi uyu mwaka, umudugudu wa Gatare mu kagari ka Gicaca mu murenge wa Musenyi ahabereye aya mahano cyangwa se humvikanye iyi nkuru y'incamugongo. Benshi bagira ubwoba barukanga bakwira imishwaro, abandi bavuga yuko uyu musore akwiye kuba yabambwa. Gusa none abagiye batandukanye baza kuvuga yuko bakwiye no kuba bareba neza niba nta kindi kibazo yaba afite, kuko bitumvikana uburyo yakora aya mahano nta kibazo afite. Bamwe mu baturage kandi bakaba bavuze ko nyina w'uyu musore yaje kwitaba Imana mu myaka yo hambere, nuko uyu mukecuru n'uyu musaza baza kuba abagira neza, baza gufata uyu mwana bajya kumurera n'abandi bana nk'umwana w'umuturanyi. Nka bimwe byagiye bivuga yuko niyo umuturanyi wagize ikibazo ugomba kuba wamurerera, kuko nawe utazi uko ejo bizaba bimeze. Ababyeyi bakaba baraje kuba bakora igikorwa cyiza cy'urukundo, ariko uyu mwana babirereye bakaza kumwitaho kugeza akuze agejeje imyaka y'ubukure 18, kuri bakaba afite 19 akaza kuba yabivugana ku giti cye. Gusa none benshi baza gutangazwa kandi bababazwa n'impamvu yatumye uyu mwana yivugana ababyeyi bamukuye ku gasozi bakamurera kugeza akuze avuyemo umusore. Abaturanyi kandi bakaba batangajwe cyane n'icyo uyu musore yaba yagendeweho yica umukecuru, ariko none intandaro y'ibi byose ikaba yaturutse ku banyamasinyo cyangwa se abantu baje kuba bajya mu rugo rwabo uyu musore, maze barabahanurira babwira yuko ibibazo byose bafite biterwa n'uyu muryango w'uyu musaza, ndetse ko uwo muryango uramutse udahari bagira amahoro, maze uwo musore azana umujinya w'inda ya kame cyangwa se umujinya udasanzwe, azana ubuhiri acoca aho babyeyi cyangwa se abo basaza, mpaka abanogonoye cyangwa se amazemo umwuka.
kubera ko abanyamasengesho bari bamutangarije yuko ibibazo byose afite abiterwa n'uwo muryango, bityo mu rwego rwo kwirinda ibindi bibazo byazamuzaho ahitamo kuba yakwivugana abo babyeyi. Aya makuru kandi tukaba twayahamirijwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musenyi, Gasirabo Gaspard, aho yahamirijwe ndetse aho yahamije aya makuru avuga yuko aya makuru y'urupfu rw'umukecuru n'umusaza bishwe kuri ubu ngubu baje gusangwa mu rugo rwabo. Ahamya yuko nta makimbirane yari asanzwe ari hagati yabo kuko umwana we babanye neza nk'abantu bamureze, gusa nanone kuri ubu akaba yaje kuba yamugezeho nawe kuko yaje kuba yaba agira nayo ku buryo bukomeye cyane akabambura ubuzima. Akomeza agira ati baje gufata umugizi wa nabi, kuri ubu ngubu uwo musore yitwa Jerome akaba yaje gutabwa muri yombi, akaba ari mu maboko y'urwego rw'ubugenzacyaha RIBO, ndetse bakaba biteguye ko bamushyikiriza ubutabera kugira ngo aryozwe cyangwa se akurikiranwe ku by'ayo mahano yaba yaje kuba yakora. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa kandi akomeza atangaza yuko ndetse yihanganisha aho byabeye cyangwa se habereye amahano, cyane cyane umuryango w'aba ngaba wahohotewe ku buryo bukomeye cyane bakabura ababo cyangwa se abantu bakuru umuryango icyarimwe, ndetse avuga yuko ibi bagiye ko babihagurukira ntibizongere kumvikana ukundi. Gitifu kandi Gasirabo Gaspard akaba yaboneyeho kwibutsa abaturage kujya batangira amakuru ku gihe kandi bakavuga ahantu ari hose hashobora kuba harangwa amakimbirane kugira ngo hirindwe ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyatuma cyangwa se gishobora kuba cyatera ibyago bikomeye cyane birimo no kuba hari uwabiburiramo ubuzima. Gusa none akomeza yibutsa abaturage yuko iyo batanga amakuru byose bikimara kuba ibi biba bitarabereye aha ngaha nk'uko yakomeje abitangaza. Akaba kandi yasabye ko igihe cyose ibintu bigishoboka hakwiye kwihutira kugana inzego z'ibanze cyangwa inzego zishinzwe maze hakomeye icyaha kitari mu rwego rwo kwirinda ndetse no gusigasira umutekano, nk'uko ari amwe mu mahame igihugu cy'u Rwanda kigenderaho yuko buri munyarwanda wese akwiye ko umudendezo ni umutekano. Ibintu benshi usanga hari igihe babikerensa, gusa none akaba yongeye kuba yabishimangira. Abaturage kandi nyuma yo kumva iyi nkuru bakaba bashinguye kandi baterwa intimba n'ibyo uyu musore yaje kuba yakorera abameze nk'ababyeyi be bamureze, gusa none benshi basabira igihano gikomeye aba banyamasengesho cyangwa se aba bantu bahanuye ibi bintu. Bavuga yuko aha ngaha n'igihe baba barahanuye ibinyoma none hakaba hajemo kwitana cyangwa se kuba bamwe bahaburira ubuzima. Ibintu benshi bagiye bakomeza batangaza yuko ibi ari akarengane cyangwa se ibintu ari inkuru y'incamugongo, kandi nyuma y'uko uyu musore atari muri yombi abanyamasengesho nabo baje kuba bahanuye ibintu, nabo bakwiye kuba baryozwa cyangwa se babazwa ibyo bavuze niba byaba ari ukuri cyangwa se niba kwaba ari uguhanura ibinyoma. Ibintu byatumye benshi mu bizera Imana bongera kureba kure, bavuga yuko rimwe na rimwe hari igihe umuntu aguhanurira ibinyoma maze ugasanga ukoze amahano akomeye cyane. Ibintu benshi bemeza yuko hari igihe rimwe na rimwe abantu babyizera ugasanga bataye mu kangaratete. Ni nangaha kandi dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News, ikomeje gukurikira ishakira rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Yeah.